Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Kira amahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi w'isengesho tugiye gusabira abakozi babi. Ushize twasabiye abakozi beza kandi twinginga Imana ngo natwe tube muri abo wenda bakeya ariko beza. Uyu munsi rero tugiye kwinginga Imana ihindure imitima y'abakozi babi maze bahinduke beza. Byakabaye byiza abakozi bose ari beza, kubera ko buri mukozi wese agira igihembo cye. Ariko hari ubwo tunanirwa kuba beza kubera umwanzi uturwanya. Uyu munsi rero tugiye gusengera abakozi babi, dusaba Imana ngo ihindure imitima yabo maze babe beza. Nk'uko rero nabikubwiye muvandimwe, ubushize twasenze dusabira abakozi beza ingobyi yo kubaheka yari Zaburi 119. Kubera rero ko iyi zaburi ari ndende, tugiye kuyikomeza duhereye ku mukarago wa 41, hanyuma turageza ku wa 88. Ni ukuvuga ngo tuzakomeza dusenga kugeza tuyirangije. Ntago ari ukuvuga ngo tugomba kwiruka, ahubwo tugomba kugenda buhoro nk'abantu bari mu isengesho. Reka rero dusingize Imana. Imana yaduhaye ibyiza ikaduha ubugingo bw'iteka. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru. Nagiye ndi umumararungu Marie Louise. Uhoraho, ubuntu bwawe nibusendere, unkize nk'uko wabisezeranye. Sinzabure icyo nsubiza abantuka, kuko niringiye ijambo ryawe. Ntunkure mu kanwa ijambo ry'ukuri, kuko niringiye amateka waciye. Ndashaka gukurikiza amategeko yawe, iteka ryose rizira iherezo. Nzagire ubuzima buzira inkomyi, kuko nibanda ku mabwiriza yawe. Nzatangariza ibyemezo byawe imbere y'abami nta soni mfite. Amatangazo yawe yaranyuze, narayakunze cyane. Nerekeje ibiganza byanjye ku matangazo yawe yanyuze, maze nzazirikane ugushaka kwawe. Wibuke ijambo wabwiye umugaragu wawe, ari naryo nakomeje kwizera. Ikintera ihumure mu byago byanjye ni ijambo ryawe izambeshaho. Nubwo abirasi bansetse bikabije, sinigeze nteshuka ku mategeko yawe. Ndibuka amateka waciye kera, Uhoraho, maze bikantera guhumurizwa. Shengurwa n'uburakari imbere y'abakwihakana batandukiriye amategeko yawe. Imigambi yawe niyo ndirimbo yanjye mu nzu ntuyemo bushyitsi. Uhoraho, nijoro nibuka izina ryawe kandi ngakurikiza amategeko yawe.
mu by'ukuri icyo ngenewe ni ugukurikiza amabwiriza yawe. Uhoraho, ndabivuze, umugabane wanjye ni ugukurikiza ijambo ryawe. Ndashaka kukunyura n'umutima wanjye wose. Umbabarire nk'uko wabisezeranye. Nasuzumye imibereho yanjye nk'abashaka kugarukira ibyemezo byawe. Nshishikariye ntatindiganyije gukurikiza amatangazo yawe. Nkikijwe n'imitego y'abagira nabi, ariko sinibagiwe amategeko yawe. Rwagati mu ijoro ndabyuka ngo ngushimire ku mpamvu y'amateka atunganye waciye. Nifatanyije n'abagutinya bose bagakurikiza amabwiriza yawe. Uhoraho, isi isendereye impuhwe zawe, unyigisha ugushaka kwawe. Mana y'amahoro, wagiriye neza umugaragu wawe, Uhoraho, ukurikije ijambo ryawe. Unyigisha ibyiza by'ubushishozi n'ubumenyi, kuko niringiye amatangazo yawe. Mbere yo gucishwa bugufi, narayobagurikaga, naho ubu ngubu nkurikiza amasezerano yawe. Uhoraho, Mana y'amahoro, mbere yo gucishwa bugufi, narayobagurikaga, naho ubu ngubu nkurikiza amasezerano yawe. Mana, mbere yo gucishwa bugufi, narayobagurikaga, naho ubu ngubu nkurikiza amasezerano yawe. Uri umugwaneza n'umugiraneza, unyigisha ugushaka kwawe. Abirasi baranyandavurisha ibinyoma, ariko jyewe nkurikiza amabwiriza yawe mbukwiye ku mutima. Umutima wabo wazibiranywe n'ikinure, naho jyewe ngahimbazwa n'amategeko yawe. Byanguye neza kuba naracishijwe bugufi kugira ngo nitoze ugushaka kwawe. Amategeko y'umunwa wawe andutira ibihumbi by'amasikeri ya zahabu na feza. Uhoraho, ibiganza byawe byarandemye maze birankomeza. Umpa ubwenge ngo nitoze amategeko amatangazo yawe. Abagutinya nibandeba bazishima, kuko nizeye ijambo ryawe. Uhoraho, nzi ko amateka waciye atunganye, kandi ntabwo wibeshya uncisha bugufi. Urukundo rwawe ni rwo rwampoza, nk'uko wabisezeranije umugaragu wawe. Impuhwe zawe nizincengere maze mbeho, kuko amategeko yawe antera ubwuzu. Abirasi banyicisha ibinyoma, nibakorwe n'ikimwaro, njyewe nzirikana amabwiriza yawe. Abagutinya nibangarukire, bazamenye ibyemezo byawe. Mutima wanjye nuberwe no gukora icyo ushaka, bityo sinzakorwa n'ikimwaro. Mutima wanjye uhangarije agakiza kawe, nizeye ijambo ryawe.
amaso yanjye ahangarije amasezerano yawe, nibaza nti mbese uzamuza ryari. Nari meze nk'uruhago rutaze ku mwotsi, cyakora sinibagiwe gushaka kwawe. Mbese iminsi uteganyirije umugaragu wawe ingana iki? Kandi uzacira ryari urubanza abantoteza? Abirasi barancukurira imyobo batitaye ku mategeko yawe. Amatangazo yawe yose ni ukuri, barantotereza ubusa, urantabare. Narabandagaye nsa n'ureba ikuzimu, cyakora sinateshutse ku mabwiriza yawe. Gira ubuntu bwawe umbesheho, nzakurikize ibyemezo wivugiye. Amen. Kirimo utwumve nyagasani, kirimo utwumve nyagasani. Uhoraho, ndabivuze umugabane wanjye no gukurikiza ijambo ryawe. Ndashaka kukunyura n'umutima wanjye wose, umbabarire nk'uko wabisezeranye. Mana ya mahoro, Zaburi tuguhekeyemo abakozi babi ni iyi ngiyi, guhera ku mukaragu wa 41 kugera kwa 88. Uhoraho, twakire wakirire n'iri sengesho, tuguturanye umutima uciye bugufi. Nta wifuza kuba umukozi mubi, ahubwo umuntu anyagwa kuba umukozi mwiza, maze yaba ari gukoreshwa na nyakibi akaba umukozi wa nyakibi, agakora nabi akaba umukozi mubi. Niyo mpamvu rero sengeye abantu bose bari mu bikozi bw'ibibi, abakozi babi, abakozi batubaha abakoresha babo, abakozi batamenya icyiza ngo aricyo bashyira imbere. Uhoraho, ndabasengeye muri aka kanya. Harimo abibwira ngo ni aba Kristo kandi ari abakozi babi, hari ndetse n'abiyeguriye kuba abakozi babi. Abo bose ari ababizi n'abatabizi, ababishaka n'abatabishaka, bose ndabasengeye Mwami kugira ngo bere imbuto nziza zikunzwe na bose. Haleluya. Uhoraho, ndakwinginze kandi nkwinginze mbikuye ku mutima. Abantu bose ni umugabane wawe, nawe ndakwinginze ngo ubambure sekibi ubigarurire. Twigarurire Uhoraho, ni wowe mugenga w'ubuzima bwacu, niwe wadushyize ku isi, niwe waturemye mu ishusho yawe. Twakaba haleluya, twakabaye dutabarwa nawe, kuko ari wowe waturemye. None sekibi aradutwara akadushyira kure yawe.
uhoraho umutegetsi wanjye nje imbere yawe n'ibikorwa bikeya mfite ariko ngusaba ngo nushyire mu bakozi babi abakozi banyaki bakozi b'inkora bibi n'abakozi b'inkora shyano abakozi babi abantu bicaye mu byaha kandi babiryohewe aho ngabo rero nawe nifuza kubabamo kandi nta n'umugenzi ugana mu ijuru nifuza ko yaba mu bakozi babi nubwo hari abagenzi bagana mu ijuru benshi bari mu bakozi babi ariko ndasaba kugira ngo bakurwemo nyagasani mana yacu kubera ko wadukunze kandi ukatwigarurira nyemerera utwigarurire burundu nihagiye na kimwe cyacu kigusoba ntagiye ni kimwe cyacu kigucika n'ukuru twigarurire twigarurire twese nagiye ku giti cyanjye ndakubwiye nti data ndakwihaye wese ngo nkoreshe ugushaka kwawe ndakwihaye koko kuko zaburi bivuga niwe fuje ibitambo cyangwa amaturo ahubwo wanzibuye amatwi ngo numve niyo mpamvu navuze niyingandaje ngandaje ndaje ndaje kugira ngo nkurikize amategeko n'amatangazo yawe ndaje ngo nkore ugushaka kwawe ndaje ngo nkure mu mubare w'abakozi babi bagihingwa na nyakibi abakozi b'umwijima abakozi badafite urukundo abakozi bazanwaho kugira ngo bazahembwe ndaje ngo nkure mu bakozi babi ngutegeye amaboko nje ukundi neza amaboko kandi amaboko yanjye nyerekeje mu ijuru ndagusabye uhoraho mugenga w'ubuzima ndagusabye ko amaboko yanjye ntamanuke kugira ngo abo turi kumwe badatsindwa ndakwinginze urampe ubwenge bukwiriye kugira ngo mbashe guhangana n'umwijima uri mu isi y'uyu munsi abakozi babi abakozi batagira impuhwe abakozi batagira urukundo abakozi batagira ukuri abakozi batagira ubumuntu uhoraho mana yacu ntabwo nifuza kuba muri abo ngabo ndifuza kuba mu bakozi beza ba Yesu mu murima Yesu mu murima wawe niho nshaka kubera umukozi mwiza kandi nzi neza yuko ntabigusaba ngo binyeme niyo mpamvu mbisabye nizeye umva nyagasani amasengesho yacu twaba gutagira iteka utubabarire
Ata kambirun suvize mana ne kukut kwe kwawe umve jambo ryanjye uhoraho ni nganguka zo Nyagasani Yesu nongeye kukwereka abakozi babi, abakozi ba nyakibi, abakozi b'umwijima, abakozi badatera isi kuba nziza. Inkozi z'ibibi zose ndazikweretse, ari abanengeka mu kazi bakora, ari abicisha abandi imirimo y'agahato, ari abo bakozi cyangwa se abakoresha batagira impuhwe. Mbese ubwoko bwose bw'abakozi babi ndabakweretse, baba bakora mu kazi bahemberwa cyangwa se abakora mu buryo ubwo ari bwo bwose hano ku isi. Uwo ari we wese ufite akazi kaba kamutunze cyangwa se n'akandi yaba yarihaye we ku giti cye, Yesu ndasengera abakozi babi kugira ngo ubavane mu bubi bwabo ubagire beza. Muri aba bakozi babi nyagasani Yesu ndakwereka abo tuzi, abonzi babi rwose. Hari abacumuza abandi, hari abakozi bo mu ngo batubera babi bagatuma kwitagatifuza bitugora. Yesu mwiza, abongabo ndabasengeye, abakozi bo mu ngo batuma abakoresha babo bananirwa kwitagatifuza. Ndongeye kandi gusengera abakozi mu nzego zose bakoreramo, ndasengera abakozi biba ibikoresho ku kazi, ndasengera abakozi bafite kwikunda, ntibashake kugira ngo bagire icyo bamarira isi cyangwa se ababari iruhande. Ndasabira kandi abakozi babi kuri roho, ba bantu bumva umurimo w'Imana ntacyo uvuze ndetse no kuwitangira akumva ari ubu ari uguhaga, ari umurengwe, kavuga ngo ababishoboye bajye babikora, ngiye ntago mbishoboye ntibinandewe. Abo ngabo rero uyu munsi ndabasengeye, baba kuri roho haba no ku mubiri, abakozi babi bose ndabasengeye. Yesu mwiza, ndabakweretse abo bose, ari abadashyigikira umurimo wawe kandi babishoboye, ari abakora nabi mu kazi bakora, ari abakozi mu ngo, abo bose buri wese mu rwego rw'akazi ndamusengeye. Yesu mwiza, ndabizi ko utashobora kuntererana, kandi iyo mvuze nsenga uhituma icyo ngusabye. Ndasabira rero abakozi b'abagenzi bagana mu ijuru kugira ngo nabo bahe gukora neza. Aba bagenzi bagana mu ijuru bakire ugushaka kwawe, bakore ugushaka kwawe, bagende uko ushaka, bavuge uko ushaka, babeho uko ushaka. Ni abakozi mu murima wawe, ariko kandi buri gihe tubwira ngo dusabe nyir'imyaka yohereze abasaruzi, kuko abakozi ari bake mu murima w'Imana. Ni ukuvuga rero ngo ntiduhagije, niyo mpamvu gusaba ngo aba bakozi babi bahinduke beza, maze nabo bajye mu murima wawe Yesu. Ndabigusabye kandi nzi neza ko wumva gusenga, ntabwo wumvishwa n'uko twavuze amagambo menshi,
ahubwo wumvishwa n'ubushake bwawe kandi ukabikorera kwiyubahisha. Ndasezerera mu izina ryawe rikomeye, ndakwinginze kugira ngo icyo ushaka n'icyo ushima gikorwe, uragahora usingizwa ubu n'iteka ryose. Amina. Bavandimwe bagenzi tugana mu ijuru, uyu munsi turi gusabira abakozi babi. Kugira ngo twumve abakozi babi abari bo, ni uko umuntu wese ukora ibidatunganye ntabwo azinjira mu bwami bw'ijuru, aba ari umukozi wa nyakibi. Ibidatunganye rero ntabwo nabivuga byose ngo mbirangize, ni byinshi pe. Kandi kuva Nyagasani yaravuguruye isezerano rye muri twebwe, ni ukuvuga ngo nta muntu n'umwe wavuga ko atazi ikidatunganye. Twese rero tuzi uburyo abadatunganye bameze muri iyi si, ndetse kandi tuzi neza abadatunganye rimwe na rimwe, wenda ntituzi ngo ni runaka na runaka, ariko turabazi. Tuzi ko hari abantu batari beza rwose, turabizi. Bavandimwe rero, ndagira ngo mbasabe buri wese avuga ati, nanjye ngomba kugira icyo nkora kugira ngo mve mu mubare w'abakozi babi. Abakozi babi barahari, abakozi ba nyakibi. Abo rero nibo babandi Yesu azavuga ati, nimumve iruhande mwabivume mwe mujye kwa shitani kuko mwayikoreye. Nari ndwaye, ntabwo mwigeze mwumva bihari n'icyo bibabwiye. Nari nshonje, nari nambaye ubusa, ibyo ngibyo turabizi. Nyamara bavandimwe, nubwo twese twitwa ngo turi aba Kristo, ariko ibi ngibi mvuga hari abo bizatsinda kandi bari mu bagenzi bagana mu ijuru. Hari igihe iyo umuntu avuze ati abakozi ba nyakibi, uhita wumva abasambanyi, abajura, abicanyi, mbese tukamenya kubashyira hariya. Ariko mu by'ukuri natwe turi abakozi ba nyakibi mu buryo bwacu. Niba tuzatsindwa n'iri jambo rivuga ngo nari ndwaye, nari nshonje, nari mu nzu y'imbohe, nari imbabare, ntimwagira icyo mumarira. Ese bavandi, murumva ko ibi bintu biri kubapagani gusa? Ndahira ko bitari no kubasenga. Reka rero ngire icyo mbwira abakozi bo mu ngo, wenda reka mvuge abakozi muri rusange, ariko ndagira n'icyo mbwira abavandimwe, abagenzi mugana mu ijuru cyangwa tugana mu ijuru kuko nanjye ndimo. Ndagira ngo mbabwire ni ibi bintu birakomeye. Kuba mu bakozi babi ndetse no kuba mu bakozi beza ni ibintu byose bishoboka kandi uri umukristo. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba umukozi mwiza bitewe n'uko wabyitwayemo, ushaka kuba umukozi mubi bitewe n'uko wabyitwayemo. Abakozi babi rero n'abakozi beza turaza kubarebera nyine
kuri iryo tandukaniro ryabo igihe nyagasani azaba yigaragarije. Ariko muri aka kanya reka tubwire abakozi bose muri rusange. Aba bakozi rero ibaruwa Pawulo n'umwandikiye Timote ya mbere yabise abacakara. Kuko turi abacakara, kuko turi abakozi kandi tuzabishwaho n'umushahara wacu. Umva ko Pawulo intumwa yabagiriye inama. Abari ku ngwe y'ubucakara bose bagomba kumva ko bashebuje bakwiye icyubahiro cyose kugira ngo izina ry'Imana n'inyigisho y'ukuri bitazatukwa. Abafite bashebuje b'abakristo baririnde kubasuzugura bitwaje ko ari abavandimwe, ahubwo bazabakorere neza kurushaho kuko nyine iyo mirimo iba igenewe abayoboke n'abavandimwe batoneshejwe n'Imana. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Urabyumva rero muvandimwe, abangaba rero bitwa abacakara cyangwa se abakozi bo mu ngo, abangaba Pawulo intumwa yandikiye Timote amubwira ati bajye baha bashebuje icyubahiro kibakwiriye. Kandi na Nyagasani Yezu yaravuze ati ni inde mukozi cyangwa se umucakara nyine utanezezwa no gukora icyo shebuja yamubwiye, ni ukuvuga ngo agomba gukora ugushaka kwa shebuja. Bityo rero muvandimwe wanjye nkunda, mubwire ni ubucakara, ubukozi se bwo buciriritse ntabwaru cyane cyane ari ububabaza umubiri, ahubwo ni ubwubaha kandi ukamenya ko shobuja agomba kubaho. Ibi rero bikaba ari ijambo ry'Imana. Hari n'ikindi gice rero cy'abakozi ba nyakibi ariko bari mu bakristo. Abo rero nibo cyane cyane njyewe ndi kuvuga, ba bantu bagaragara nk'abakozi b'Imana kandi mu by'ukuri ari abakozi ba nyakibi. Ugasanga umuntu ari aho ngaho mu bandi, ugasanga ni umuntu ugusha abandi, ugasanga ni umuntu ugumura abandi, ugasanga ni umuntu mbese udafite ibikorwa byiza. Aba bantu rero uko ijambo ry'Imana rivuga, ntabwo ngo bazasukwa hanze, ngo bazajyaho sekibi ari ngo aho bazajya kandi bagahekenya amenyo ubuziraherezo. Impamvu rero Nyagasani akomeje kutwihanganira nuko adashaka ko tuzaba muri aba ngaba bazajugunywa hanze. Muvandimwe wanjye nkunda, ndizera ko ibyo ndi kuvuga uri kubyumva. None rero Nyagasani Yezu uyu munsi niba aratubwira ati niba mudashaka kuba mu mubare w'inkozi z'ibibi w'abakozi babi nyine birumvikana, nimurebe uburyo mubanye n'abandi n'abavandimwe banyu, icyo ni icya mbere. Murebe uburyo mutabara abababaye, murebe uburyo mugirira neza ababakeneye. Abo ngabo rero bazaba bifashe gutyo bazaba ari abakozi beza. Ariko abazaba badashaka kwita ku bavandimwe babo bababara, abo bazaba ari iki? Ari abakozi babi. None rero muvandimwe, nawe ubushobora kwisuzuma ukavuga uti yewe namaze kumenya ko ndi mu bakozi babi, cyangwa se menye ko ndi mu bakozi beza bitewe n'uburyo ndi kubyitwaramo. None rero muvandimwe, niba uri mu bakozi babi, ntabwo Imana ivuga ngo birarangiye ngo uzahekenya amenyo, oya, ahubwo iri kugukangura ikubwira ngo igihe kirashoboka ko wakwisubiraho ukaba mu bakozi beza. Kandi mu bakozi babi, reka nongere na byombi babwire, mu bakozi babi harimo n'abantu bananirwa batanga cyangwa se mbese bafasha ariko barangiza bakarambirwa gufasha. Reka ngerageze kubisobanura. Hari umuntu ugira gutya akavuga ati njyewe ngiye gukorera Imana, akiyemeza pe, ariko yagera hagati akabarabiretse. Burya ububaye umukozi mubi kubera yuko ijambo ry'Imana rikubwira ngo aho guhiga icyo utazahigura, ikiruta nuko wakireka. Hari abantu benshi rero bari mu mihigo ndetse akaba na cy'Imana irimo kubishyuza ibabwira iti wibuke icyo wahize. Nanjye rero nsigaye mbibona nyine muri ubu buryo bwo gukorera Imana.
hari abantu wabonaga bitanga ukabona nk'umuntu aravuga ati njyewe ndumva nshaka kwitangira uyu murimo w'Imana kugira ngo urusheho gutera intambwe ariko nyuma y'igihe ukabona aracecetse aryomyeho ibi kandi ntago biri kuri jyewe kuko ntabwo natangiye urusengero rwo gusaba amafaranga ahubwo njyewe nabonye biri ku bantu benshi cyane b'abakozi b'Imana icyo kibazo baragifite cy'abantu bitanga bagero bagacika intege kandi agacika intege atakubwira ati ndumva ikinci intege ari kingiki ahubwo akagira gutya akicecekera ibyo bintu rero umuntu ubikora amenye yuko arimo kuninira Imana. Imana ntacyo yakwimye ariko wowe icyo ufite uravuga uti Imana ntabwo nzahora nguha ese burya ko nayikubwira iti nanjye sinzahora nguha mbese ubwo urumva waba wungutse iki muvandimwe njyewe ndababwiye rero buri wese nagerageze kuba urugingo ruzima rwa Kiliziya y'Imana Haleluya. Buri wese nagerageze kuba umukozi mwiza awari. Ugerageze kuba umukozi mwiza muvandimwe, wubahe shobuja ari we data, wubahe Yesu umukunde kandi umukundisha abandi. Ibitagushobokeye kare nabyo ujye uvuga uti ntago byankundiye. Wibuke yuko ibyiza by'Imana bitwawe n'abanyantege nkeya nyine mu tubindi tumene ku busa nubona byanze ujye wibuka kubwira Yesu ngo ubwo wemeye kwiri ijambo ryandikwa wagiraga ngo nicike intege nzakugarukire ariko bavandimwe mureke kuguma kujugunya iby'Imana ngo murabiha abandi ugasanga umurimo watangiye icyakivi wahingaga warakiretse kandi niwashyizeho umuntu ugusigarira ugasanga rero wa mukozi w'Imana wowe birakoroheye kuvuga ngo n'abandi bazagerageze bamufashe ko nutekereze ngo abo bandi ni bandi ko nawe uri muri ba bandi wavugaga ese ubwo ngubwo noneho niba ugiye kubijugunyuka bijugunyira wa mukozi w'Imana uribwira yuko we azabigenza gute muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru rero dukwiriye kumenya yuko umurimo w'Imana tureba kugira ngo tutavaho twitwa abakozi babi n'ukuri nitureke imibereho ishaje ya mibereho ituma twikunda twireba mbese ya mibereho ituma buri gihe wowe uhera kuri wowe ubara uvuga ngo ingo njyewe ugahora kuri jyewe jyenyine ibyo rero bavandimwe tubireke ujye wumva uvuga uti ngiye gukora icyiza kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro hanyuma nyiri kuri aba bakozi babi ndongera mvuge nti ntabwo ari ngombwa gukora icyiza kugira ngo runaka gushime ahubwo wowe ukora icyiza kuko uzi kwari icyiza kandi Imana irebera mu bwihisho iyo imenye icyiza kiri mu mutima wawe haleluya ntabwo rero ari ngombwa ko runaka na runaka bamenya kuri gukora icyiza cyangwa se ngo banze ngo baze ngo babigushimire oya ahubwo njyewe ndabwira buri muvandimwe wese kora icyiza kubera kuzi ko ari icyiza ariko ntugakore icyiza kugira ngo runaka na runaka bakurebe icyo gihe nukorera amaso ya runaka na runaka ntabwo uzaba uri gukorera data uri mu ijuru kuko niwe uzaguhemba reka rero bavandimwe dusabe tuve mu mubare w'abakozi babi ba bandi bazajugunywa hanze bakajya guhekenya amenyo kubera kudashaka gukora icyo wabahamagaye ashaka twibuke yuko twese turi abakozi b'Imana mu murima w'Imana twese turi abakozi uragerageze rero kuba umukozi mwiza kugira ngo Imana ikomeze ihererwe icyubahiro mu biremwa yiremeye ku bushake bwayo. Kira amahoro ya Kristo muvandimwe. Ndakuramutsa Maria, uje nemorana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Bikira Mariya utarasamanywe icyaha urajye udusabira twese abaguhungiyeho mwamikazi wa kibeho udusabire ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina.